Vous êtes congestionné? Vous avez mal à la tête et vous vous sentez un peu fiévreux? S'agit-il d'un rhume, de la grippe ou d'autre chose? Niba ujya wumva uribwa n'umutwe, ukagira umuriro cyangwa se ukagira ibibazo mu gihe cyo guhumeka cyangwa ugahumeka bigoranye. Nanone ukaremba mu gihe hari ubukonje bwinshi cyangwa umuyaga, uzihutire kujya kwa muganga kuko ushobora kuba urwaye sinezite. Nk'uko tubikesha urubuga topsantaka.com ruvura rukanatanga inama ku by'ubuzima, ngo sinezite abenshi bayitiranya n'ibicurane ariko ngo ni indwara y'ubuhumekero iterwa no kubyimba cyangwa kuziba kudusaba uduto tuba mu gihanga cy'umuntu tuzwi ku izina rya sinusi mu ndimi z'amahanga. Nguko kuziba cyangwa kubyimba kuto dusaba twa sinusi biterwa n'imyanda ituruka mu kanwa, guhumeka umwuka wanduye, kunywa imiti imwe n'imwe cyane cyane iyo utandikiwe na muganga, bikongera guterwa n'udukoko two mu bwoko bwa bakteri duturuka ku matungo n'inyamaswa by'umwihariko iyo habayo kwegerana nazo. Impuguke mu by'ubuzima kuri urubuga rwa Top Santé zivuga ko abantu bose bashobora gufatwa n'iyi ndwara, cyane cyane iyo bafite aho bahurira na bimwe mu byayitera byavuzwe haruguru, nko kwegerana n'amatungo n'inyamaswa, kunywa imiti imwe n'imwe cyane cyane iyo utandikiwe na muganga. Urugero rutangwa ni aspirine, ariko ngo bikaba akarusho ku banywa ibitabi n'abasanzwe barwaye izi ndwara nk'igituntu, asima n'izindi. Uru rubuga komeza rugaragaza bimwe mu byo wakora kugira ngo wirinde sinezite, harimo kwirinda kwegerana cyane n'inyamaswa cyangwa amatungo, nubwo bigoye kubibwira umworozi wibera hafi yayo cyangwa se undi wese, ariko ngo ni ukugira ngo udukoko two mu bwoko bwa bakteri duturuka ku matungo n'inyamaswa iyo habayo kwegerana nazo tutakugeraho, kandi twabonye ko byatera indwara. Ikindi kugerageza kwirinda guhumeka umwuka mubi, byumvikane ko ari ukwirinda gutura ahantu hari inganda cyangwa se ibindi bintu byose bihumanya uyu mwuka duhumeka. Kwirinda imbeho n'ubukonje bwinshi kuko bwatuma uremba mu gihe wafashwe na sinezite. Ikindi isuku ni isoko y'ubuzima, kugira isuku yaba y'ibiribwa yaho tuba n'iy'amazi nabyo byagufasha kurwanya iyi ndwara ya sinezite. Gusa n'ubwo indwara ishobora kuba uruhererekane rw'umuryango, ngo ni ngombwa kujya kwa muganga igihe cyose wikeka ubu burwayi, kuko ari indwara ishobora kuvurwa igakira nubwo rimwe na rimwe hari abihitana kubera abayitiranya n'ubundi burwayi busanzwe. Sinezite ivurwa hifashishijwe amazi, aho muganga asukura neza udusabo twanduye cyangwa akifashisha amazi yabugenewe anyuzwa mu miti nayo ikanyuzwa mu mazuru, byananirana ukabagwa na muganga wabyigiye. Usibye uburyo bukoreshwa kwa muganga, ngo iyi ndwara ishobora kuvurwa hifashishijwe imiti itandukanye nka amoxicillin, ogimantin, ciprofloxacin, cefuroxim, bactrim, ganoderma plus capsule n'indi igira uruhare mu kwica udukoko twangiza udusabo twa sinus. Ariko ngo ni byiza kubanza kuba wayandikiwe na muganga. Ngendika Marade Muhire, uri kumva Radio Maria Rwanda.